Umusore ushaka sinzi. Wenda ni koko. Hano uri gutanga amakuru. Amakuru muri aya bantu. Ntuzi kandi namwe mwiteza n'abantu. Ubafasha ukabikora wafunze uwo munwa ntago wakoropa ukarangiza gukora akazi kose nta kibazo. Narashatse cyangwa narashatswe koko. Zikongera ngo si wawe urimo urakorera. Suzi ubwo noneho nshimwe kari niwawe gatari niwawe byagenda. Harumiwe. Gakora cyangwa ukihorere ni niwawe. Ndashaka kumenya niba narashatse cyangwa narashatse. Reba ko mpaboroye hano hajya abantu ntabwo nta bantu baba ahangaha koko kandi bagaramye mu nzu ku mipaka byose byemeye nibyo uzabikora ibintu byawe nta n'urusi ikina n'umwanda n'ibiki byose n'ibitagangurirwa. Se kamanze mubaze uzi ko nanagize ngo ni radiyo irimo iravuga muri kino gipangu ibibazo dusigaye dufite hano birakaze. Wavuze twari tuzi ko ari radiyo irimo iravuga muri ino nzu uri kudusakuriza bite byawe ubundi wabaye. Ubu urabona guhanagura ahangaha iyi nzu si iyawe uri guhanagura uri gusakuriza abaturage buriya wasanga nzi ko wenda ari n'akaradiyo karimo karavuga n'amakuru cyangwa n'urubuga rw'imikino wadusakurije ngo twahanaguye ngo se abantu hano uri gutanga amakuru muri aya bantu ntuzi kandi namwe mwiteza n'abantu. Ubafasha ukabikora wafunze uwo munwa ntago wakoropa ukarangiza gukora akazi kose nta kibazo. Mbega induru cyakoze Imana yanjye. Ubwo uri kumva mbese hano kano kazi wakoze uri kumva wakoze ibintu bikomeye. Aho ngo nanagure na hariya no na kariya kabati n'uriya dirishya ryo mu cyumba iwawe n'uburiri bukeneye gusaswa ukorope mu cyumba ukorope muri salo no mu gikoni. Uno munsi wasimbuye umukozi nawe agomba kuruhuka. Wumva uko akazi karyana twese turugakora ko wari wumva ngewe ndi guhanagura ahangaha nkavuga ngo sinzi umuntu kudusakuriza bite hanagura ni iwawe ndakora. Wumvaga ari radiyo wumvaga wavuze ngo wumvaga ari radiyo. Urakoze cyane urakoze koko. Iyo umubona reba ibintu birimo ahangaha ibitagangurirwa byanditse hano amasura gusa mbona ibyo bahangaha si nzajya gukora akazi nze nkore nkorope nze mpanagura amadirishya mpanagure n'amadirishya inyuma ntushobora no gukora gute komanda mbese umukozi mbese iyo umuhaye akazi konji we nta kintu uzakora uzamutegereza njyewe nawe tubaje ko dukora akazi nako nabonye udashaka no kugira ngo umukozi naguma yewe we naba ngize amahirwe yewe wamuha iriya konji wamuha yagumye akazi wumva wagakora waga akazi karakurya wagakora ukajya uva ku kazi ukaza uvuye gukora akazi n'undi ukarubona n'akantu ukagakora simbona se waragashimye. Ibyanyu ni ukuryama mukarya mukamererwa neza nta n'isoni. Iyo ngiyewe mvuga ngo mfite konje nkaho navuze ngo akazi konje mbone nduhuke ahubwo nje kurwana n'imirayi hano ngo ni inzu yanjye hanyuma urara hehe urara nta ngiye mushaka namushatse mvuga ngo nagushaka kugira ngo tube bamwe ubundi warahiraga imbere y'amategeko naba ndwaye nahinze gute none mbese umaze kwigira nk'ubitakoreka uretse njye ntabwo nzemera ko tuba mu mwanda nzemera mbikore nubwo umuruhu zemera unyice ninjye wakwishakiye ye kubera inzobe mbese ntabwo ushaka gukora nitorosho ntushaka kuyikoraho gakora nyine reka n'iwawe uzikorera iwawe. Naramanitse ngo sinzi ngo naravuze ngo ni indwara. Ni indwara nyine nose ko wumva nyine ari uzaba urwaye ni wowe kandi ni indwara uzanambesha. Sajya kwa muganga nyine gakukorera. Ni wawe kora. Icyo naza nagasuzugura no kuza kuntegeka reba ngo uracyakenyeye isime uracyakenyeye isime sangahe abandi bagore uburaje bambwiye ngo njye mu mbabura njye guteka mbese no kuvuga ngo ibintu byose ngiye bikora reba amasaha yahageze njye nagabonye nabura ko nanjye nko gukoropa nk'umugore nashatse twumvikana nkabona mama aje gukoropa nawe ukamaze koza amasahani yabuze wanatetse none ntunashaka no kwikoza no mu masahane ntushaka guteka ntushaka gukoropa ntushaka gukubura n'impaka mbese ni njyewe n'umuyaye nitwe ba nyir'urugo noneho nitwe ba nyir'urugo ndetse kurya noneho umva ibi ndabirambiwe aho bigereye nzahamagara umuryango niyo barakumeye kugira ngo uze mbese wicare nk'umwamikazi urye yewe nzanira n'amazi njya guteka nago nzanira amazi yo kunywa naho ubu nicaye ni gusaba amazi yo kunywa ubyuke saa sita reba aho ibihe bigeze ntituri mu kwa mbere ubu nza buretse njyewe njye mu mbabura wahaye umukozi konji ngo uzazana abandi ushaka uzazana n'abakozi 30 ko ari wowe bishyura se birandeba ahubwo gira vuba vuba mbana wumva ndanashonje ariko se nta gacyayi watetse mu gitondo ndanashonje gira vuba vuba ndashaka kurya gira vuba vuba nshaka no kurya usujye no guteka yego ndatiraga abakozi ntushaka uzazana 30 ngo umuryango uzabuzana ibyakunaniye umuryango uzabuje kubigufasha cyakoze abagabo muragwira cyakoze ni wowe niba uri umugabo mfite simbizi sinabura gufatira umwanzuro w'umuntu w'umugabo ugiye kuzana umuryango we gusa ntunamike iyo torosho umuryango uzagufasha umva bimbere ahubwo ntihanagure igerayo ijya mbabara wigire ni hano ikorere cyangwa se niba udashaka nuko nabikora bimbwiye jya guce cyane mbabura nk'uko wabivuze uranseka seka hari igihe bitazashoboka kunseka kandi nanjye nzabikwereka abakozi ngo nzabashaka nzashaka nka 30 ngo nibyo izabahemba nuko ngukumbwiye umva ntacyo urakoze nica musuru nijya kwishigishiye uru rugo. Uvuze nguki ni biki numvise gakore ni wawe n'ubundi ningenda uzasigara muri ino nzu ni yawe kandi ugomba kugakora unitonze n'umutima mwiza nta n'ingingimira y'umushiha uwo mushiha wawe ntawe tuwukeneye aha washihura wasakuza njye ntabwo bindeba ujye ugakora kuko nta kawe ino nzu ni iyawe ubundi burindi ujya gukora wirwutsa kuri za gera here nkubwira ngo ntabwo dushaka urusaku rwawe wakoze witonze si uko ukanasakuriza n'abantu ujye utubabarira kuko induru yawe maze no kuyirambirwa si uko ngira ngo si iwawe urimo urakorera si ubundi ubwo noneho nshimwe ko ari n'iwawe gatari n'iwawe byagenda harumiwe gakora cyangwa ukihorere ni n'iwawe ariko abagabo barabona koko ariko ubu narashatse cyangwa narashatse nzabaze ndiko njye nkeneye kubaza narashatse cyangwa narashatswe koko ndashaka kumenya niba narashatse cyangwa narashatse icyo ni ikintu niba narashatse simbi.